Indege ya Northrop Grumman B2 Spirit bomba y'Abanyamerika ni ikomeje kuzenguruka izengereza ivunira mu maviga bibitero simusiga ishwanyuza ibirindiro byose bikorerwamo ibisasu bya kirimbuze bya Iran nuclear site bombs. Iran nayo ati akagabo gahimba kandi kataraza ndihimura ndasamato n'ibirindiro byose bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika wigize chef de classe w'isi ishaka ko isi yose ijya munsi y'ibirenge byayo ikabonamira. Ntabwo turagafu k'imvugwa rimwe kugeza uwo mwuka ntabwo ari mwiza ku mpande zombi bikomeje gututumba hagati ya Amerika, Israel ndetse na Iran. Bari kwitana ba mwana, umwe ati uri gukora ibisasu bya kirimbuzi, undi nawe ati nta bisasu kirimbuzi biri gukorerwa mu gihugu cyacu. Gusa hano munyemerere duhengereze gato kubikoza akantu kandi gakoze ubuhanga ndetse n'ubudahangarwa bw'indege ya B2 Spirit bomba idasanzwe y'Abanyamerika iri gukoreshwa mu kurasa ibirindiro byose bya Iran byubatse mu bujyakuzimu bw'ubutaka ikabihindura umuyonga mu kanya gato nk'ako guhombya. Naho ngiye nk'ibisanzwe mbahaye ikaze nitwa Imfura Chris. Stay tuned. Iyi ndege ya Northrop Grumman B Spirit bakunda kwita Ghost Bomber cyangwa se umuzimu utabonwa ku rugamba rw'ibiturika yakozwe n'igisirikare cy'Abanyamerika USA Army. Naho uruganda rukuru rwayikoze rwitwa Northrop Grumman ifatanyije n'izindi nka Boeing, 𝐂𝐲𝐧 Radar Systems ndetse na General Electric yakoze moteri zayo. Iyi yatangiye gukorwa mu mpera z'imyaka y'1980 maze yogoga ibicu bwa mbere ku mugaragaro mu mwaka w'1989 ndetse yatangiye gukoreshwa mu buryo bw'intambara ari mu 1997. Ikaba ikoreshwa n'igisirikare kirwanira mu kirere cy'Abanyamerika United States Air Force USF gusa cyonyine ku isi. No muri iki gihe cy'amakimbirane hagati ya Amerika, Israel ndetse na Iran, iyi ndege ya B2 Spirit bomba niyo ntwaro shingira ikoreshwa mu kurasa ibirindiro byose bya Iran byubatse munsi y'ubujyakuzimu bw'ubutaka cyane. Amerika ikoresha iyi ndege kuko ariyo yonyine ishobora gutwara no kurasa igisasu cyitwa GBU-47 Massive Ordnance Penetrate cyangwa se MOP gipima toni 15 gishobora kwinjira kikamena beto n'urutare maze kigaturikira munsi y'ubutaka. Ibi bituma ibirindiro bya Iran bya kirimbuzi nuclear site cyangwa se ibitwaro byayo byose bihinduka umuyonga niyo byaba biri munsi y'umusozi byose irabishwanyuza mu kanya gato cyane. Ikaba iri gukoreshwa cyane kuko radar za Iran zidashobora kuyihagarika cyangwa se kuyirasa mbere y'uko igera aho igomba kugera. Ibi byose bikora ifite uburemere bupima toni zigera kuri 72 ariko ishobora guhaguruka ipima toni 152 mu gihe yaba yuzuye ibikoresho byo ku rugamba iba yashamitse mu mpande zayo, kandi ikagira amababa areshya na metero 52 n'uburebure bwa metero 21 bwose. Iyi ni indege y'intambara iteye ubwoba ku isi. Northrop Grumman B2 Spirit bomba ni igitangaza mu bumenyi bwa gisirikare kubera ubushobozi bwayo bwo kugendera mu kirere itagaragara byoroshye kuko yihariye ku buhanga bwitwa stealth technology. Ubu buhanga butuma idashobora kubonwa n'ibyuma bya radar by'izindi radar z'ikindi gihugu cy'abanzi. Kubera uburyo yubatse itanga ishusho nto cyane kuri radar imeze nk'inyoni nto kuko ifite radar yitwa ANAPQ-181. Iyi yakozwe n'uruganda rwa 𝐂𝐲𝐧 Aircraft Company. Ni ituma iyi ndege ishobora kugendera mu mwijima cyangwa se kugendera mu bice kareba hasi ubwo igiye kurasa neza cyane, ari nako yirinda kuvumburwa n'abanzi mu kindi gihugu cy'abandi yinjiyemo. Ikindi kintu kidasanzwe nuko imyotsi isohoka muri moteri zayo ukarenye zikomeye zitwa FX General Electric F180G100 ibasha kuyikonjesha mbere yo gusohoka kugira ngo ibyuma bipime ubushyuhe byitwa infrared bitayivumbura byihuse kuri radar. Ibi bituma ishobora kwinjira mu kindi gihugu kirindwa bikomeye ikarasa ibirindiro byose by'ingenzi abanzi bahanganye batabimenye. Mu kuvuduka kwayo igakoresha moteri zayo ikagendera ku muvuduko wa kilometero 16 mu munota umwe, hafi kilometero 1000 mu isaha imwe. Ubudahangarwa bwa B2 Spirit ntabwo bushingiye gusa kutagaragara kuri radar gusa, ahubwo ifite uburyo bwo gukurura amakuru y'umwanzi bukoresheje system yitwa Defensive Management System cyangwa se DMC. Iyi system ni nk'ubwonko bwa mbere bushobora kumva imirasire ya radar y'umwanzi ikiri kure cyane, aribyo bita passive detection. Iyi system iyo yumvise ko hari radar y'igihugu cya Iran cyangwa se y'undi mwanzi uri kuyishakisha mu kirere, ihita yereka abapiloti ku mboni zabo inzira itariho amashanyarazi kugira ngo banyuremo byihuse badahuye n'iyo mirasire. No kuvuga ko iyi ndege ishobora guca mu rucundura rwa radar z'umwanzi imeze nk'umuyaga unyuze mu ntoki. Ibi bituma umwanzi atekereza ko ikirere cye gitekanye mu gihe iya B2 yaba yamaze kurenga imipaka ye kera. Hano hari abatekereza ko iyi B2 Spirit bomba irasa igisasu kimwe gusa. Oya, iyi ndege ifite uburyo bwo kurasa ibisasu byo mu bwoko bwa GDM Joint Direct Attack Munition bigera kuri 80 icyarimwe, kandi buri gisasu kiba gifite aho kigomba kurasa bacyohereje mu gihe gito cyane igakuraho ibirindiro byose by'umwanzi. Dore ko indege z'intambara za gisirikare cy'Amerika US Air Force ya B2 Spirit bombers zagize uruhare mu bitero byagabwe ku ntego zigera kuri 200 ziri imbere muri Iran mu gihe cy'amasaha 72 gusa, ubwo ni iminsi 3.
nk'uko byatangajwe n'ubuyobozi bw'ingabo za Amerika ziri mu karere ka US Central Command CENTCOM. Iri tangazo ryashyizwe ahagaragara ku ya 6 Werurwe, ritangazwa n'umugaba mukuru wa CENTCOM witwa Brad Cooper, aho mu kiganiro n'itangazamakuru yavuze ko ibitero byibanze ku ntego ziri mu bice bitandukanye by'imbere muri Iran, harimo n'ahakikijwe umurwa mukuru wa Tehran, ariko ntiyatangaje neza ahantu hose hagabwa ibitero. Kandi indege ya B2 Spirit imbere muri cockpit y'abapilote bicara igendamo abantu babiri gusa, umwe aba yicaye mu gice cy'iburyo ashinzwe kuyitwara no kuyiyobora, ndetse n'umuyobozi w'ubutumwa Mission Commander wicaye mu gice cy'ibumoso ushinzwe kwita ku byerekeye radari, intwaro ndetse no kureba niba intego bagiye kurasa ihuye neza naho bari bakoresheje radari y'indege. Ngaho utekereza nawe mu gihe cy'amasegonda make iyi ndege ishobora kurasa ibisasu mu mujyi cyangwa se mu birindiro bya gisirikare ikarimbura amazu 80 atandukanye mu gihugu cy'umwanzi, maze igahita ihindukira igasubira iwayo. Ibi bivuze ko indege imwe gusa ya B2 ishobora gukora akazi k'indege z'intambara zisanzwe za fighters jet zisaga 40 icyarimwe. Ni nayo mpamvu Amerika itagituma iyi ndege igaragara ku manywa yitwa umwamikazi w'ijoro, Queen of the Night, kuko ikora akazi kayo mu mwijima w'icuraburindi. Kandi hari uburyo bayubatsemo bwo kurokora pilote igihe yabigabwe igitero simusiga bwitwa ejection seat. Mu gihe haba ikibazo gikomeye, indege ifite intebe zikuramo byihuse zitwa AC-2 ejection seat, zijugunya abapilote hanze mu gihe kitageze mu isegonda rimwe, zikabamanura mu mutaka mu buryo bwizewe kandi bwapanzwe neza. Kandi ifite moteri zayo zihisha imbere, ntabwo zigaragara inyuma nk'izindi ndege zisanzwe, zashyizwe imbere mu bice byayo by'amababa. Ibi bituma imirasire ya radari y'ikindi gihugu itazibona kandi bikazifasha kugabanya urusaku rw'indege mu kirere. Kandi buri moteri imwe ifite imbaraga zo gusunika zingana n'ibiro 17,300. Ibi bituma iyi ndege ishobora gutwara toni 20 z'ibisasu zirimo misile na bombs, byaba kirimbuzi, nuclear cyangwa se bisanzwe, ikaguruka ku muvuduko wo hejuru cyane. Ikindi gitangaje n'uburyo iyi ndege irasa idahusha na santimetero n'imwe. Ikoresha systeme bita GPS Aided Detecting System cyangwa se GATS. Iyi ni systeme ihuza amakuru ava kuri radari y'indege n'amakuru ava ku byogajuru bya GPS. Kuko iyo umupilote arekuye igisasu ntabwo gishobora kuyoba kubera imiyaga cyangwa se ibicu, kigenda cyerekeza aho cyagenewe. Ibi nibyo bituma B2 ishobora kurasa ibisasu birimo n'ibya kirimbuzi byitwa nuclear B61 cyangwa se B83, ikoresheje uburyo bw'ubuhanga buhanitse butuma naho umwanzi yaba yihishe isasu ryamusanga ku muryango. Bikorwa mu gihe indege igendera ku butumburuke bwa metero zirenga 15 mu kirere, aho na za misile zimwe na zimwe zidashobora kugera. Kandi yongerwamo benzine mu gihe iri mu kirere itarongera gukora hasi na rimwe. No kuvuga ngo B2 Spirit ifite ubudahangarwa bwo kuguruka ibirometero 11 idahagaze non stop, kandi ishobora kongerwamo benzine mu kirere. Ibi bituma ishobora kuva muri Amerika ikaza kurasa muri Aziya cyangwa se muri Afurika maze igasubira iwayo. Naho kugeza ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika nicyo gihugu cyonyine kiyifite kandi kiyikoresha gusa. Ntushobora kuyisanga mu kindi gihugu na kimwe kubera ikiguzi cyayo ndetse n'ibanga rya gisirikare birimo, kuko niyo ndege ya mbere ihenze cyane mu mateka y'isi. Ikiguzi cyo gukora indege imwe gusa ukongeraho n'ubushakashatsi n'ikoranabuhanga biyigize kigera kuri miliyari 2.5 z'amadolari y'Amerika. Iki kiguzi gihanitse cyatumye Amerika ihagarika umushinga wo gukora indege 132 nk'uko byari biteganyijwe, maze ikora indege 21 gusa. Ibi biterwa n'uko isaha imwe gusa iyi ndege yamara mu kirere isaba amafaranga menshi cyane yo kuyitaho, maintenance, kugira ngo irange ryayo ritume idafatwa na radari ridashyira ubuzima bwayo mu kaga. Uretse ikoranabuhanga, iyi B2 Spirit ni intwari ikomeye mu bitekerezo bya muntu, kuko Amerika iyikoresha mu kugaragaza imbaraga zayo hirya no hino ku isi, mu gihe hari umwuka uri gututumba utari mwiza hagati y'ibihugu byombi. Ibi bituma abayobozi b'ibihugu badasinzira, kuko bazi ko igihe cyose iyi B2 ishobora kuba iri hejuru y'imitwe yabo kandi radari zabo ntiziyibone. Iyi niyo ntwari ituma Amerika yitwa umuyobozi w'isi. Kugeza ubu muri 2026 amakuru y'ibanga avuga ko iyi ndege ya B2 Spirit zatangiye kuvugururwa zishyirwamo ibyuma bituma zivugana n'ibyogajuru bya Space Force, ku buryo niyo umwanzi yagerageza guhagarika amashanyarazi n'itumanaho, iyi ndege yakomeza kuyoborwa n'ibyogajuru bitari ku isi. Iyi B2 Spirit yagaragaje imbaraga zayo bwa mbere mu ntambara mu mwaka w'1990 mu gitero yagabye cyiswe Operation Allied Force muri Kosovo. Muri iyi ntambara indege 6 gusa za B2 Spirit zakoreye ingendo muri Serbia zivuye muri Amerika mu gace kitwa Whiteman AFB, zigaruka zidahagaze. Nubwo izi ndege zari nkeya, zashoboye kurasa no gusenya 33% by'intego zose z'igisirikare cya Serbia mu byumweru bitatu bya mbere by'iyo ntambara. Icyo gihe niyo yabaye indege ya mbere yakoresheje ibisasu byo mu bwoko bwa GDM cyangwa se Joint Direct Attack Ammunition, ibisasu biyoborwa na GPS cyangwa se Global Positioning System. Mu bikorwa bya vuba bishobora kubaho mu rwego rw'uburyo Amerika yiteguye,
kuko muri Kamena 2025 indege zirindwi za B2 Spirit zakoreshejwe mu gikorwa cyiswe Operation Midnight Hammer. Muri iki gikorwa izi ndege zagabye ibitero bikomeye ku birindiro bya kirimbuzi nuclear site bya Iran byubatse munsi y'ubutaka cyane. Zakoresheje ibisasu by'ibihumbi 30 pound bunker bursters GB57 ari nabyo bisasu binini cyane ku isi bishobora kumenagura urutare n'ubutaka kugeza kuri metero 60 y'ubujyakuzimu mbere y'uko biturika. Bikaba bishobora guhindura umuyongo ibirindiro byose bihishe nk'uko twabigarutseho hejuru. Bivugwa ko ariyo ntandaro yateye intambara ishyamiranyije Amerika, Israel ndetse na Iran, ngo Amerika na Israel bari gushaka intwaro za kirimbuzi batinya ko Iran yaba iri hafi gukora igisasu cya kirimbuzi nuclear bomb. Ari nabyo byatumye indege ya B2 Spirit yiteguye kurasa ibirindiro byayo byose biri munsi y'ubutaka. Ni nako Iran ikomeje kwirwana igaba ibitero bikomeye ku mato ya Amerika ndetse no ku mijyi ikomeye ya Israel, kuko indege ifite ubushobozi bwo kuguruka hafi amasaha 48 idahagaze ihujwe n'indege ziyongerera benzine mu kirere. Ibi bituma ishobora kuva muri Amerika ikajya kurasa hariho hose ku isi ikagaruka ku birindiro bya Amerika idahagaze na gake. Kugeza ubu ikoranabuhanga ryayo riri kuvugururwa modernization kugira ngo ishobore kurasa misile nshya zigezweho mbere y'uko isimbuzwa n'indege nshya ya B-21 Raider iteganyijwe kuzatangira akazi mu myaka y'ibihumbi 2030. Igitangaza nuko Amerika yatangiye gukora iyi ndege kuko iya B2 Spirit ihenze cyane kuyisana kandi ikaba imaze gusaza mu byuma bimwe na bimwe. Rero iyi B-21 yizaba iri digital cyangwa se ikoranabuhanga ry'100% kandi ihabwa amakuru n'ibyogajuru mu buryo bwihuse kurusha iyi B2 Spirit. Muri make indege ya B2 Spirit ntabwo ari indege isanzwe, ahubwo ni icyuma cy'ubwenge intelligence machine cyubatswe kugira ngo kibe ijisho n'ukuboko bya Amerika hariho hose ku isi. Niyo mpamvu kugeza ubu muri 2026 ikomeje kuba ishingiro ry'imbaraga za Amerika mu kuvunira mu mavi ibirindiro byose bya Iran ndetse n'ahandi hose hari amakimbirane ku isi. Kandi imaze gukoreshwa mu ntambara zitandukanye kuva yatangira gukora mu mwaka w'1997 kuko iyi B2 Spirit bomba imaze gukoreshwa mu ntambara mu bihugu bitandukanye birimo Serbia mu mwaka w'1999 nibwo bwa mbere iyi ndege yakoreshejwe mu ntambara muri Operation Allied Force yarashe ibirindiro bya gisirikare n'inganda. Afghanistan muri 2001 yakoreshejwe mu gutangiza intambara yo kurwanya Al-Qaeda ndetse n'abatalibani muri Operation Enduring Freedom. Aha niho yakoze amateka yo kuguruka amasaha 48 idahagaze. Muri Iraq 2003 yagize uruhare rukomeye mu ntambara yo gukuraho Saddam Hussein muri Operation Iraq Freedom, ndetse no muri Libya hagati ya 2011 na 2017 yakoreshejwe mu gusenya ibirindiro by'ingabo za Muammar Gaddafi muri 2011 ndetse no kurasa ibirindiro by'iterabwoba rya ICC muri 2017. Hakaza no mu gihugu cya Yemen muri 2014 yakoreshejwe mu kurasa ibirindiro by'inyeshyamba z'Abahauti ndetse ikoreshwa muri Iran hagati ya 2025 na 2026. Imibare mishya yerekana ko yakoreshejwe mu bitero byibasiye ibikorwa remezo bya kirimbuzi bya Iran byose ikabyangiza, ndetse no muri Syria, ariko amakuru avuga ko yaba yarayikoresheje muri 2017 irasa imitwe ya ICC nubwo bitaremezwa neza n'ubuyobozi bw'igihugu cya Syria. Ese umaze kumva ubudahangarwa budasanzwe bw'iyi ndege n'uburyo ishobora kurasa intego 80 icyarimwe, ndetse ukomeza kwibaza impamvu Amerika idashaka ko hari ikindi gihugu cyitunga? Ahubwo se urabona mu minsi iri imbere hari igihugu kizashobora kuyihanura gikoresheje indege yacyo? Igitekerezo cyawe gishyiraho hasi muri comment. Mwakoze kubana natwe ndetse no kudutega amatwi, kandi niba ukunze ibyo dukora kandi like kandi ntiwibagire gukora subscribe. Naho ngewe wumvaga nitwa Imfura Chris. Murakoze, naho butaha.